Bamwe muri aba baturage nabo mu murenge wa Gataraga bavuga ko inyamaswa ziherutse gusohoka muri parike zikangiza ibyabo. Nahinze umusitari w'ibirayi, norora n'inzuki. Inyamaswa zasohotse muri parike y'Ibirunga zaje kwangiza kimwe cya kabiri cy'umusitari, zangizamo n'imizinga, zangije imizinga 2. Ni imbogo zanyoneye ibirayi. Ni ahantu nteraga umufuka n'ibiro 50, ahandi materaga ibiro 100, bitoya ni 80. Ni byinshi, nese urumva ahantu hatega umufuka wahakura nka toni byeze neza, nka toni n'igice, none ubwo nakukoza muzasohokanya amarembo 2 zirahatsinsura. Twonerwa n'inyamaswa zivuye mu ishyamba. Kugeza ubu ndi kwishyuza ibiti imbogo zangirije. Nje nangiririjwe inturusu 15. Kuri ubu ibyangijwe byahawe agaciro, ba nyirabyo bari gushyira umukono ku nyandiko z'ubwishyu. Iyo mizinga 2 bampaye ibihumbi 40, bampana itike ibihumbi 10 naba narakoresheje nakuye mu mufuka. Ku birayi bampaye ibihumbi 50. Byakiye neza kuko mbere yaho aho hantu nahoze mpatuye kuri ubwo butaka bwanje, inyamaswa zasohokaga muri pariki y'Ibirunga zikanyonera nkabura uwo niyambaza, ariko ubu mu buryo nifuje nuko ubu niyambaza leta y'Abanyarwanda ikanyumva. Bahanyisha ibihumbi 52,700. Nabyakiriye neza kuko n'ubundi na mbere twaronerwaga ndi turiwe. Turishimye kuko iyo wonerwa ukarihwa ntabwo wihanye no kugira ngo wonerwe upfe kuvira amaho ngaho. Naho ubundi mbere twaronerwaga, twamara konerwa tukagendera aho ngaho. None siko batwishuye bakaba badushubije kuba twagura imbuto tukongera tugahinga. Nige twishuga si hari urubanza rwahabaga. N'ubundi hari urubanza rwahaba kubera ko batwishuye. Ahoko tubabashimira cyane kuba bagaragaje kuza kutwishyura. Nibakure Florence, umuyobozi ushinzwe indishyi mu kigega cyihariye cy'ingoboka SGF, avuga ko aba baturage nibarangiza gushyira umukono ku nyandiko z'ubwishyu bazahita bishyurwa mu ntangiriro z'uku kwezi kwa 6. Turateganya ko tuzasiga dutanze miliyoni zigera muri hafi 30. Kandi noneho inyamaswa zona kenshi ubu tushobora kuhava mu kwezi gutaha batizagarutse, tukongera tukagaruka. Ubu tugiye kwishyura rero nawe inyamaswa zoneye muri uku kwezi kwa 5, amafaranga yabo bazayabona mu ntangiriro z'uku kwezi kwa 6. Ntabwo ari ibintu bitinda kuko babonewe mu kwa 4 ikibazo cyabo twarakirangije. Biteganijwe ko abagera kuri 600 bo mu turere twa Musanze, Burera, Nyabihu na Rubavu bafite imitungo yangijwe n'inyamaswa ziva muri parike y'Igihugu y'Ibirunga mu kwezi gushize aribo bazishyurwa muri iyi Kamena. Patience Ishimwe mu karere ka Musanze.